kuvuga ko wizeye Kristo uko benshi babivuga ngo kwizera birahagije, nibyo koko, ariko igihe cyose uvuga ngo wizeye ikintu, wizeye Kristo ariko ubuzima bubihakana, aho ngaho harimo ikindi kibazo gikomeye cyane, kuko n'abadayimoni batinya iryo zina, nabo bizera Kristo ariko ntibaba mu buzima bubihamya. Ubwo rero nuvuga ngo wizeye Kristo ujye uba mu buzima buhamya ibyo uvuga, ujye uba mu buzima buhamya koko uri umwizera wa Kristo, uri umuyoboke mwiza wa Kristo. Nongeye kubasuhuza mwebwe mudukurikira umunsi ku wundi. Nongeye nanjye gushima Imana ko inyemereye kuganira namwe ijambo ry'Imana muri uyu mwanya. Amahoro y'Imana akomeza abe muri mwe. Uyu munsi rero nashatse ko tuganira ijambo ry'Imana. Reka dufate Bibiliya zacu mu gitabo cya Matayo, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo, ibice 25 guhera ku murongo wa 31. Haravuze hati, umwana w'umuntu ubwo azazana n'abamarayika bose afite ubwiza bwe, nibwo azicara ku ntebe y'ubwiza bwe, amahanga yose azateranirizwa imbere ye, abarobanure nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene. Ku murongo wa 33 ariho dusoreza, intama azazishyira iburyo bwe, naho ihene azazishyira ibumoso. Akire neza ijambo ry'Imana. Nashatse ko tuganira kuri iri jambo. Yesu Kristo azaza. Yesu Kristo azaza ni itoranwa, mu by'ukuri ni itoranwa rikomeye rizakorwa na Yesu Kristo ubwo azaba agarutse mu mahanga yose, kuko Bibiliya turayisomye iratubwiye ngo azaza mu bwiza bwe, ku ntebe y'icyubahiro, azaza mu cyubahiro cyinshi, ubwiza bwinshi, abamarayika bamushagaye, kandi amahanga yose azateranirizwa imbere ye, arobanurwe nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene. Yesu ashimwe cyane. Yesu Kristo ubwa mbere aza, yaje aciye bugufi cyane. Bibiliya itubwira ko yaje nk'umwana w'intama, arakubitwa, arashinyagurirwa. Nta yindi gahunda yari imuzanye, kwari ukugira ngo njye nawe tubone ubugingo buhoraho, kwari ukudukiza, kwari ugukiza abanyabyaha. Bibiliya iravuga ngo nk'uko yakunze abari mu isi bose, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimburwa, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Yesu Kristo aza gutyo, arinda agera ku musaraba, inkoni yakubiswe, ikamba ry'amahwa yambaye, urupfu rw'agashinyaguro yavumwe ni byinshi. Bibiliya itubwira neza ngo yasize ubwiza yari afite mu ijuru, aza mu isi kugira ngo dukire, kugira ngo njye nawe, kugira ngo aronke intama yazimiye. Ngo nubwo yabanje kugira akamero k'Imana, ntiyatekereje ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ngo yisiga ubusa, araza arapfa kugira ngo njye nawe aducungure. Shalom, haleluya, haleluya. Yesu Kristo ashimwe cyane. Yesu Kristo ashimwe cyane. Uwo ni Kristo waje bwa mbere, niyo shusho yajemo, kwari ukugira ngo aturonke. Igihe kiragera asubira mu ijuru, ariko nanone ntiyadusiga nk'imfubyi, adusigira umufasha. Aravuga ngo ndagiye, ntabwo bishobotse ko tugumana, ariko aho ngiye muzaza tubane, ngiye kububakira kugira ngo tuzabane akaramata. Ariko naha basigiye umurimo, mugende mubwire abantu ubutumwa bwiza, mubabwire ko nzagaruka, mubabwire Kristo, mubabwire amahoro atangwa na Yesu, mubabwire uwo bakwiriye kwizera, mubabwire uwo bakwiriye gukurikira, mubabwire uwo bakwiriye guhanga amaso. Uduha misi ikomeye cyane. Baravuga ngo basigiye Mwuka Wera, uwazabana namwe mu rugo rugendo muzagira, ivuga butumwa ryose muzakora, Mwuka Wera azabana namwe, azabashoboza gukora n'ibyo tutakoze muzabikora. Ni ikintu gikomeye Yesu yavuze. Imana ishimwe rero. Dusomye Bibiliya ngo azagaruka,
ngo kandi azagaruka mu ishusho ikomeye cyane, ngo azagaruka nk'umwami, azagaruka mu cyubahiro, azagaruka mu bwiza budasanzwe, azagaruka aje guca imanza. Bibiliya iratubwiye ngo amahanga yose azateranizwa imbere ye, ngo atoranywe nk'uko umwungeri atoranya intama mu ihene. Ubu biracyivanze, ubu intama ziracyari kumwe n'ihene, kereka rimwe na rimwe gusa hari igihe ihene zijya zihebeba umuntu akagira ngo nizo, cyangwa se haracyari ukwibeshya cyane, haracyari imvange. Ubu biracyari hamwe byose, intama ziracyari kumwe n'ihene, ziracyarishiriza hamwe, byose biracyarishiriza hamwe. Pasture ni imwe, urwuri ni rumwe, ariko Yesu azagaruka mu cyubahiro ubwo azaza nk'umwami, ngo azarobanura intama mu ihene. Abakomeye n'aboroheje, abashumba, abaririmbyi, abavugabutumwa, amasisiteme atandukanye, ngo bose abantu, buri muntu azaza ku giti cye, ngo tuzahagarara imbere y'intebe y'imanza, hanyuma buri wese acibwe urubanza ibihwanye n'ibyo yakoze, abone ibihwanye n'ibyo yakoze. Ikorero bizaba bimeze, azaba ari umunsi udasanzwe. Ese ujya utekereza uwo munsi? Ujya utekereza uko bizaba bimeze? Ese ujya ubitekerezaho? Ubu ni ubutumwa bw'umutima cyane. Yesu avuga ngo azarobanura abantu mu mahanga yose atandukanye nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene. Intama ihagarariye hano cyane, umutima uciye bugufi, umutima wumviye, umutima wagandutse, wakurikiye ijambo ry'Imana, wayobotse, wemeye kuyoboka, wemeye kumvira Mwuka Wera, wemeye kugendera mu nzira z'agakiza mu buryo bwuzuye. Yohana ibice 10:27, muribuka iri jambo rivuga ngo intama zumva ijwi ryanjye, zikarimenya, zarangiza zikariyoboka, zikankurikira. Intama hano zisobanuye abantu bumvishije ijwi rya Kristo, abantu bumviye Imana, bumvishije ijambo icyo rivuga, bakarikurikiza, bakaguma muri uwo murongo w'agakiza, ntibahendwe n'ibihendo by'isi, ntibarangazwe n'ibyo tubona byose biri kuba hirya no hino. Aba ni abantu bagumye mu murongo wa Kristo. Abo ngabo uwo munsi nabo bazashyirwa mu mwanya wabo. Bibiliya ivuga ihene. Aba ni abantu batagandutse, ni abantu batumviye ijwi, ni abantu batemeye kuyoboka, ni abantu bavuze bati twaraje turanahagera turayoboka. Abenshi bakunze kuba abanyedini, bakunda iby'idini, bakurikiza imihango. Aba ni abantu bakunze kuba religious, bakunze kuba abanyedini, ariko batinda mu mihango n'ibindi, bibagirwa kubaka umubano wabo n'Imana, bibagirwa kumvira umuhamagaro w'Imana, bibagirwa kuguma mu murongo Kristo yabasizemo, ahubwo baratana, barabivangavanga. Izo ni ihene. Kandi koko ihene biragoye ko ihene yumva, ihene ibishaka gukora ibyayo. Izi hene niba abantu bagize ishusho yo kwera Pawulo yavuze, ariko bahagahakana imbaraga zako. Ushaka kuba beza ukanabirwanira, ariko ntuse nabyo. Ushaka kuvuga ko wizeye Kristo, kuko benshi babivuga ngo kwizera birahagije, nibyo koko, ariko igihe cyose uvuga ngo wizeye ikintu, wizeye Kristo, ariko ubuzima bubihakana, aho ngaho harimo ikindi kibazo gikomeye cyane, kuko n'abadayimoni batinya iryo zina, nabo bizera Kristo, ariko ntibaba mu buzima bubihamya. Ubwo rero nuvuga ngo wizeye Kristo, ujye uba mu buzima buhamya ibyo uvuga, ujye uba mu buzima buhamya koko uri umwizera wa Kristo, uri umuyoboke mwiza wa Kristo. Aba ni ba bantu Kristo yavuze, aba ni ba bantu Pawulo yavuze, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Izo ni ihene. Yesu azaduhemba iki? Ngo intama azazishyira iburyo busobanuye iki? Bibiliya bivuga neza, bisobanuye kwemerwa n'Imana, bisobanuye mahoro, intsinzi, ubutsinzi, autorite, ubudahangarwa, icyubahiro, amahoro. Bazashyirwa mu mahoro, bazashyirwa mu mutuzo, bazashyirwa mu cyubahiro, bazashyirwa mu butsinzi. Aho ni iburyo Bibiliya ivuga. Ivuze iburyo ibisobanura icyo ngicyo. Azababwira ngo muze bana banjye muragwe, muruhuke,
muragwe ubwami n'abateganyirije. Muze bashyire iburyo, baruhuke bagubwe neza. Ibumoso hazajyayo ihene zishyira ibumoso, ubundi zihabwa icyo zateganyirijwe. Ibumoso hasobanuye kujugunywa, ibumoso hasobanuye abinangiye. Nta kindi rero kizaba gihari, kibakwiriye n'umuriro. Bene data mwe mudukurikiye muri uyu mwanya, bifurije kuzagira intsinzi ya Kristo, bifurije mu gihe cy'itoranwa kuzaba iburyo bwa Yesu Kristo, ukaruhukira mu Mana, ukagubwa neza mu mahoro ya Kristo. Nifuje ko tuganira ijambo, kwari ukwibutsa ko Yesu azagaruka, kandi azagaruka. Nagira ngo nongere nkubwire, ngusabe turusheho kuba maso, dufashanye mu gusenga muri uru rugendo. Gusa uburyo dukora byose byo bibaza iki kibazo: ese abaye yagarutse uyu munsi, how ready am I? Ese bimeze bite? Witeguye bingana iki? Ese uhora ubitekereza, ujya utekereza ko ashobora kugaruka? Mana w'umugisha, kadusengane. Mana nziza, turagushimye ku ijambo ryawe. Uri Imana y'urukundo, uri Imana igira neza. Tuganira ijambo ryawe ritwibutsa kuzagaruka, kandi atari kera. Ariko ikibazo twibaza, dukwiriye guhora twibaza, ese ugarutse, how ready? Ese twiteguye bingana iki? Imera uduhe kwitegura, udushoboze, uduhe kuba maso, uturinde kurangazwa n'ibihendo by'isi, turinde kujya kure yawe, turinde kujya kuba kure y'amaso yawe. Dukomereze mu gakiza, tuyobore, udushoboze muri byose. Umuntu utwumvisha ari ubwa mbere, akaba yahisemo gukurikira inzira nziza y'agakiza, mushoboze, mwambike imbaraga, muhindure umuyobore, kugira ngo n'uriya munsi nawe azakubone. Komeza uganze rero, ushyirwe hejuru n'iteka ryose. Amen. Mwakoze cyane. Mahoro y'Imana abe muri mwe. Shalom.